Ichiye de Technical Company Limited igisubizo ku banyeshuri babaye abambere tubicuritse yaba we waba ufite idebe ryagize abiri cyangwa imbesire yagize atanu ishyano ryagize arindwi ipanci ryagize cumi na rimwe ndetse n'iryakirase mwihangayika kuko ikiye de Technical Company Limited twaje nk'igisubizo kuko tubafitiye amashami atandukanye harimo nko guponda sima kumena garavie gutunda umucanga gutwara ihene ndetse no kumena beto Yesu icyitonderwa kandi ntabwo twakira abayiseni bamwe bagize zeru kuko utarabashije ikaramu ntiwabasha igitiyo Ikiyede Technical Company Limited wadusanga ku mashantiye ahari inyubako zitaruzura Ikiyede Technical Company Limited niba kwiga bikunaniye ngwino mu rugaga rw'abikorera Amamuye Yeka gasomi guki Uwandebewe Wishinyika Hey, c'est quand on a ça